dutangiye ibiganiro byacu by'umunsi wa gatandatu ni tariki ya 29 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2017 muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye wabategura ikiganiro cyanyu cyo kuri short wave ni kuri metero 19 ibihumbi 15 na 120 tukaba dufite saa 2 z'ijoro ku isaha Kigali mu Rwanda saa 12 ku isaha ya GMT. Ikaze abanyarwandakazi inshuti za Radio Itahuka, tukaba twizera yuko mumeze neza aho tubakangura gukurikira programme za Radio Itahuka aho muri hose. Iki kiganiro mugikurikiye kuri short wave ndetse kuri YouTube live aho mushobora kutwunganira muduha ibitekerezo cyangwa ibyifuzo twakwifashisha hagati mu kiganiro. Uyu munsi rero kuwa gatandatu turajya ngo tugaruke ku kintu cyitwa ubwoba buri mu Rwanda, ariko ubwoba butewe n'ingirwamatora iteganyijwe tariki ya 4 z'ukwezi kwa munani. Hasigaye iminsi rero itagera kuri 6 kugira ngo ingirwamatora y'umukuru w'igihugu izabera mu Rwanda izabe. Hari umwuka mubi mu gihugu cy'u Rwanda, hari umwuka w'ubwoba, hari umwuka tension itewe n'ibikorwa birimo kwabera, bikaba ari byo tugiye kwibandaho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugira ngo twifashishe n'amaraporo atandukanye. Harimo raporo ya Amnesty International, raporo ya Human Rights Watch. Tugiye kwibandaho twibaza ubwoba buri mu Rwanda buri waterwa n'iki. Ese ubwoba bufite ishingiro? Ese ubwoba twavuga yuko butandukaniye n'ubundi bwoba bwabaye mu myaka 23 ishize? Uyu ni ubwa gatatu rero amatora agiye kuba mu Rwanda. Amatora ya mbere akaba yarabaye mu mwaka wa 2003, andaba mu mwaka wa 2010. Aya ngaya rero amatora mu mwaka wa 2017 akaba ari amatora aravuga ko atandukanye n'andi bitewe n'uko abanyarwanda bayavuga, bitewe n'uko abanyarwanda badatekanye. Muri iki kiganiro nkabana batumiriye impuguke tugiye kwibana nazo. Ndahera kuri Professor Prof Kambanda, umwarimu umunyamategeko muri University ya New York. Prof Kambanda, niba mutwumva ikaze mu biganiro bya Radio Itahuka. Murakoze bwana Serge kuba mwanumiye kandi ndasuhuza n'abantu batumva na mugenzi wanjye turi kumwe muri studio. Urakoze cyane Professor Prof Kambanda. Muri Afrika y'Epfo turi kumwe na bwana Frank Ntwali, niba mutwumva ikaze mu kiganiro cya Radio Itahuka. Urakoze Serge ko dutumiye muri iki kiganiro, kandi kamboneho nanjye umwanya wo gusuhuza mugenzi wanjye cya Professor Prof Kambanda, kandi nsuhuze n'abakunzi b'iradiyo Itahuka n'abanyarwanda bose aho bari ku isi. Turabasuhuza kandi turabakomeza muri nabo bari mu Rwanda, twifatanyije namwe muri ibyo murimo nk'ubwo bwo Serge yavugaga. Murakoze Serge cyane, ngo turakomeza tuganira. Urakoze cyane Frank Ntwali na Professor Prof Kambanda kwemera kubana n'abanyarwanda kuri wa gatandatu. Ndagira ngo dutangiye twifashisha izi raporo z'imiryango itabogamiye kuri leta zize kutwinjira mu kiganiro nyamukuru kugira ngo turebere hamwe niba koko ubwoba abanyarwanda bafite bwabo bufite ishingiro. Tariki ya 13 z'ukwezi kwa karindwi Human Rights Watch yasohoye icyegeranyo kirimo ubwicanyi leta y'u Rwanda cyangwa ubwicanyi burimo korerwa abanyarwanda mu cyahoze ari Gisenyi, ubwo nuvuga za Rubavu na za Rutsiro, aho bavuze urutonde rw'abanyarwanda barenga 37 bishwe n'inzego z'umutekano. Turabizi neza turi mu bihe by'amatora, ariko tuvuga ubwoba cyangwa tukavuga ubwicanyi wavuga uti byaba bitera bituruka hehe? Professor Prof Kambanda, iyo tuvuga kuri aya maraporo y'impuguke zitabogamiye kuri leta zandika ku Rwanda, leta y'u Rwanda kuvuga ngo abo ni abantu b'abashomeri batunzwe no kwandika ibihuha kugira ngo babone indonke yatuma baramuka. Iyi raporo ya Human Rights Watch warayisomye, ikubiyemo za accusation zikomeye ku gihugu cy'u Rwanda. Professor Prof Kambanda, izi raporo twazi akaye gaciro zandikwa ku Rwanda muri ibi bihe? Murakoze bwana Serge. Nobo izi raporo u Rwanda ruvuga ruti ntacyo zivuze ngo ni ibihuha, ariko murabibona ko ziriya raporo zipreza detaye zidakunze aho kugaragara muri raporo nyinshi. Ubundi Human Rights Watch cyangwa na Amnesty International bakunze kwandika muri general terms, ntaho bakunze gutanga precision nk'iriya, umunsi, amasaha, umuntu wishe nawe yiciwe, no kuvuga ngo banafite na detail zabishe bari abantu. So ntaho bikunze impamvu, hari impamvu babishyiramo muri za raporo. Ariko mbere yo kujya muri iki kibazo, nshaka abatumva tubanze dusobanukirwe
ziriya raporo zikorwa kugira ngo bigende gute cyangwa ni kubera iki zikorwa? Ubundi ziriya raporo bigo biri ku isonga mu kwaranira uburenganzira bwakiriho muntu zifite network ekomeye, zifite ibihugu bikomeye, zifite ibigo by'imari bikomeye bizemera. So iyo ziriya raporo zanditse ku gihugu runaka, iriya bivuze bati baba batungiye agatoke biriya bihugu, biriya bigo by'imari bakorana, babitungije agatoke biti murebe ibintu biri kuba hariya. Ni ugutunga agatoke ku guhohotera abantu bikomeye biba bikorwa n'igihugu runaka, kandi baba bagamije gushyira ku karubanda ibihugu bikora biriya bintu bitemerewe ubundi mu mucyo w'ibihugu byubahiriza uburenganzira. Ni ukuvuga ngo izo raporo ntabwo zigarukira mu mpapuro uko abantu benshi babitekereza. Ziriya raporo zifashishwa n'ibihugu bikomeye, n'ibigo by'imari, amabanki akomeye, mu gihe bari gufata ibyemezo bireba icyo gihugu. Ni ukuvuga ngo ziriya raporo zigira impact politiki na economique. Iyo zanditse biriya bihugu, ziriya raporo biriya bigo bizikora, abantu barabyemera kubera zifite uburambe, zifite abantu babikora mu buryo buri scientific, ntabwo ari ibintu byo kubatisha. Ikindi kintu, abacuruzi bashaka cyangwa abashoramari, yo mu gihe bari gukora risk analysis, barareba situation y'uyubahiriza n'uburenganzira. Bonasharije hari banki imwe ndiko yuzeyina yayo mu bakorera legal compliance analyse nka external auditor, ariko iyo leta iyo banki yagiye gutagwa umucuruzi runaka ugiye gushora amafaranga mu Rwanda cyangwa mu kindi gihugu, iyo banki mu kwanaliza risike irareba izo report, bakavuga bati igihugu gifite raporo gikora ibintu bimeze kuriya ntabwo gifite sustainability economique, ntabwo gifite sustainability politique. Ni ukuvuga ngo niba umucuruzi ashaka kuguza miliyoni y'amafaranga kugira ngo ashore amafaranga mu Rwanda, interest amafaranga bamusaba ya interest na insurance biba biri hejuru, kubera ko bavuga bati esa yose igihe cyose kiriya igihugu gishobora guturika, amafaranga yacu tugahomba. Ikindi kintu abantu bagomba no kumenya ko iriya banki yitwa Bank of International Settlement, ni banki mbusubizi niyo banki clearinga transaction zose ziba mu bihugu bitandukanye. Central Bank yo akoze transaction cyangwa amafaranga ajya mu Rwanda cyangwa ava mu Rwanda ajya hehe, aya mafaranga aba clear hariya kuri Bank of International Settlement. Iriya Bank of International Settlement kugira ngo clearing transaction nayo ereba ariko y'uburenganzira. None we uriko bazikurahe? Bazikura muri izi raporo, ugasanga amafaranga u Rwanda transaction zo Rwanda zikora bitinda kuya processinga, kubera iki? Bikangasiya igihugu bavuga igihugu gikore ibintu bimeze kuriya gishobora kuba harimo n'ibintu bya terrorism mpuzamahanga, harimo n'ibintu bya money laundering. Ibintu byose gutinda processing transactions zino mu gihugu runaka bidindiza ubukungu bw'igihugu. Kuba batanga amafaranga ku nyungu ziri hejuru cyane ku gihugu kubera batinya izo raporo, batinya ko hari risk ziri hejuru, bidindiza igihugu bigateza igihombo economique. Nanone u Rwanda rutunzwe n'inguzanyo. S'il vous plaît,
mbere y'uko iyo igihugu gitanze ziriya mpapuro z'inguzanyo ziba kibwira abantu ati twebwe abanyarwanda dushaka ko mutuguriza amafaranga yanyu, igihugu cyacu kiri itano ntabwo kivaho, ntabwo kizahoraho, kizabishyura igihe cyose amafaranga yanyu azaba ariyodeye. Abacuruzi nabo barihutira kugura ziriya mpapuro kubera ko ziba zifite garanti y'igihugu, ariko mu kwihutira kuzenda kuzigura igihugu gifite human rights record imeze kuriya, abacuruzi bagura amafaranga yabo aba ahenze cyane. uti gute? nabo bararebeye situation bakavuga bagakora za projections, eske chances zihari yuko amafaranga yacu batazayadura ni zihe? Nyinshi cyane mu gihugu kimeze kuriya, kubera ko ubori kuvuga ibintu bya kudeta, ubori kuvuga intambara civil war, ubori kuvuga ibintu byose activity, icyo gihe ntabwo bakwishyura amafaranga yawe, bongera kuza kwishyura baseturinze bamaze kumukuraho, noneho ukongera ukabona amafaranga. Iki gihe uba wahombye. Noneho kugira ngo icyo gihombo cyose ugikore projection ube protege kuri icyo gihombo nka banka cyangwa nk'umucuruzi, ugombye amafaranga yawe agombye guhenda. Nawe urugero tuvuge niba u Rwanda rushaka kwiguriza miliyoni y'amadolari, urabanza ugakura izo cost zose n'izo risks zose, ugasanga umuntu arwegurije miliyoni y'amafaranga, ariko byo kuri amafaranga agize Kigali ntabazize amafaranga 400 umaze gukuramo ziriya za risks zose. So abantu yo barebe izo raporo bamenye ko nizo twasha zose turi kubona mu Rwanda zo bukeneye biki byose, izo raporo zigira zikorwa zibifitemo ingaruka. Nibibona za inflation, nibibona inzara, nibibona kwikopesha amafaranga buri gihe. By the way, abantu baratekereza cyane iyo bakubwiye ngo Rwanda rwafashe miliyoni y'ideni y'amadolari, ntabwo bivuze ngo aya mafaranga miliyoni yose agere i Kigali. Amafaranga menshi aguma hano mu bantu bayagurije kubera izo risk, noneho u Rwanda rukagenda rugafata makeya niyagera mu baturage, ariko wenda bakawishyura wose wuzuye. So ikintu abantu bagomba kumenya uburemere bwaziye raporo, impact izaziye raporo ku buzima concrete bw'abanyarwanda agomba kumenya. Abantu benshi bakunze kwibaza nanone, eske ko n'ubundi izi raporo zikuba buri gihe ko tubona bidahinduka? Yego nibyo, izi raporo zikora buri gihe, zimwe ziba zinenga cyane u Rwanda. Reka tukonsitere ku Rwanda, tureke ibindi bihugu zirakorwa cyane buri gihe zikaba zinenga cyane, ariko ibintu bigakomeza gutyo. Icyo ntemeranya n'abantu bavuga gutyo nuko cyangwa na impact izo raporo zifite, kuko nabivuze haruguru, ibintu bifite impact ikomeye cyane. Yewe ntabwo navuze no rwego diplomatic level, rwego diplomate nabyo bifite impact ikomeye. Noneho ikintu yabona ko ntabwo ariyo kuri koze raporo, ntabwo zifite ingaruka ku Rwanda, zifite ingaruka zikomeye. Nabivuze kandi ko uko batangiye tubivuga, izi raporo ko tuzibonye z'iyi minsi zifite umwihariko. Ni raporo zifite detayi zihambaye. Ni ukuvuga ngo wenda aba bantu bari kuzikora banavuga bati isaha yariyo yose aba bantu babikora bazabazwa, reka keeping records, aba bantu bazabibazwa. Niyo mpamvu wambwira gute umuntu akuwa details z'imodoka yatwaye umuntu, isaha bafatiye umuntu, igihe bamwikiye cyangwa abantu bamujyanye, ngo ntamenye abantu babikoze? Bose aba bafite, ariko ntabwo bavuze muri raporo kugira ngo aprotecting iki kintu, kubera ko abona ko bizavamo imanza mu bihe biri imbere. So izi raporo zifite umwihariko kubera ko zitanga za detail zikomeye. Mu bihe byashize umuntu abarwandikaga ko raporo zimeze kuriya, noneho ukagenda kwerwanaho gukoresha abarobisiti bahenze cyane. Abaza abarobisiti ba Kagame barahenze cyane, ariko iki gihe yari afite amafaranga menshi
yashiraga mu barobiste ubu amafaranga yaramushyiranye amafaranga niba muri Kongo cyangwa afite makeya ariko nanone turabizi ko we Kagame ntabwo yitaye ku bibazo by'abantu n'amafaranga bifite aho kwishyura abakozi yahitamo ko kwishyura abarobiste bamwe bakagenda kumuvugira kugira ngo barwanye iriya raporo ariko biragaragara ko igihe uko bimeze nta n'abagifite n'aba barobiste benshi kubera abarobiste bakurira amafaranga iyo udafite amafaranga baragenda so abafite n'amafaranga yo kubishyura ngo barwanye izi raporo ikindi kintu nturuke ko kiriya gihe Kagame yari afite amaleta yamushyigikiye akomeye cyane leta ya US Obama Hillary Clinton department zose zari zuzuyemo abantu ba Hillary Bill Clinton mu gihe cya Obama kuvuga ngo we n'ubu yari afite abarobiste benshi yahembaga yari anafite na leta zimuvugira noneho bakakavarira ziriya raporo zagendaga zikorwa zikagenda zimuriramo n'ubwo impact zazo zagiraga ariko ubu today nk'uko bivuga gusa muri icyo gihe izi raporo aho zishobokiye Kagame ntabwo agifite buryo bubasha yari yafite mbere ikindi kintu abantu bagomba kwibuka ko izi raporo zifite different ari muri bagomba kuzirebera mu context yari different nuko aho politiki mpuzamahanga egeze yo oyirebye neza yayinuse cyane vis-a-vis y'ibintu bya Kagame ubuzima bw'abanyarwanda na politiki ya Kagame reba mu Bufaransa ukuntu ibintu bihindutse reba hano ukuntu byahindutse yewe no muri rusange abantu bavugiraga Kagame b'inshuti ye habaye mu Bungereza habaye n'ahantu bakiri muri pozisiyo zo kuburizamo ripoti bene ziriya no kuvuga ngo izo ripoti zishobora kugira impact ekomeye kurusha na mbere kubera situasiyo uko yagiye ihinduka sinzi niba byumvikana ariko mugenzi wanjye yakomereza aho tukabikungurana ibitekerezo. Urakoze cyane Prof Kambanda birumvikana kujya muri content ya raporo ukatubwira impact zigira cyangwa ingaruka zifite ku buzima bw'abanyarwanda nta nubwo leta iba yifuza ko ibinyamakuru biri mu gihugu byaziganiraho kugira ngo byereke abanyarwanda ingaruka bifite ku buzima bw'igihugu bo bumvikanisha ko izo raporo ari z'abashomeri bakumvikanisha ko abazandika badakunda u Rwanda badakunda ubuyobozi badakunda perezida uriho ariko ntibagaragaze izo ngaruka economique warutweretse ko iyo igihugu gifite ubutunzi cyangwa gishaka kuguriza n'amafaranga bareba risk management yabyo bakareba niba igihugu gifite umutekano bakumva niba koko nibaramuka bagurije muri icyo gihugu bazunguka abashoramari baza bakaba bafite umutekano utweretse mu ishusho ngari ko raporo ifite ibintu byinshi ishingiraho atari raporo nyine y'abashomeri nk'uko leta y'agatsiko iba yumvikanisha yuko ari raporo z'abashomeri. Bwana Frank Ntwali izi raporo nawe urazisoma tugarutse kuri iyi raporo ya tariki ya 13 z'ukwa karindwi yasobanuraga ubu bwicanyi bukorerwa abanyarwanda bwakorewe abanyarwanda barenga 37 uburyo bagiye bicwa uburyo abayobozi bavuze ngo bose bagomba kuraswa ntawe ugomba gusigara wagaruka aho ubwo bwicanyi bwagiye bubera nyine wa mugani nkuko Professor Kambanda yabivugaga ugasanga ari ibintu biri recorded bifite data bifite details zo kugaragaza uburyo ibi bintu byose biba bihagararira leta y'u Rwanda muri ubu bwicanyi. Wowe izi raporo zakaye gaciro cyane cyane twifashishije nk'ingiyi yasohotse nyine muri uku kwezi kwa karindwi Bwana Frank Ntwali. Urakoze Serge cyane kuba wadutumiye kugira ngo tugire icyo twavuga kuri izi raporo kuko mu by'ukuri njye nawe Serge n'abandi banyarwanda benshi ukuri turakuzi ariko noneho reka tugerageze no kugira ngo twibande kuri izi raporo. Icyambere izi raporo tuziha agaciro gahambaye kuko ibintu bikubiye muri izi raporo ni ibintu biba byara kubanje kujya mu bushakashatsi kugira ngo abantu bamenye ukuri ko guhagaze. Biragaragara muri izi raporo iyo usomye koko usanga uburyo baba barakoresheje kugira ngo bakike kuri kukuri kugira ngo bajye no gushyiramo izina ahangaha muri izi nyandiko ni ibintu biba byaraciye mu gushakisha kugira ngo aho umenyera izina ry'umuntu ukamenya famiye aturukamo
ukamenya igihe yapfiriye ukamenya bamwishe ibyo ni ukuvuga ngo mu cyongereza ibintu byo bita ngo ni incontrovertible evidence. Ariko rero mu by'ukuri Serge urabona yuko izi raporo ni raporo zemewe ku isi. Ntushobora kuvuga ngo Amnesty International ni raporo abantu bagenda bagatoragura ku muhanda. Ntushobora kuvuga ngo Human Rights Watch ni raporo ziri aho ngaho zigenda zandika zikurikije ku byiyumviro byabo. Ibyo ntabwo ari byo kuko ariko rero ntabwo nagitangaje iyo byavuzwe n'u Rwanda ndumva nta muntu bikwiye gutangaza kuko u Rwanda ibintu byose rukora ntabwo biba bishaka yuko bigaragara. Ababigaragaje u Rwanda rwohora rwerekana yuko ibyo nyine aba ari ibinyoma bakadawunipureyinga ukuri uko ariko kose. Ibyo bintu by'u Rwanda rukora ni agahomamunwa kuko barasa abantu ku manywa y'ihangwe bakavuga ngo ntabwo byabaye. Ariko rero noneho izi raporo icyo zerekana ni iki? Zirerekana yuko iyo uzisomye byerekana yuko mukuru w'igisirikare aragenda agakoresha inama abaturage akavuga ati ubu ngubu tugiye gutangira kwica abajura. Ariko noneho kugira ngo dutangarize neza abanyarwanda n'abandi bazumva n'iki kiganiro bamenye uko ibi bintu biteye, izi raporo zo icya mbere ni uko twese twemeranya yuko ari raporo zifite ishingiro, raporo ibyo zivuga bifite ihame, bifite risake koko byagendeye kuri fact cyangwa ku ngingo zifatika. Ariko noneho se ugomba kwibaza uti ni kubera iki ibi bintu birimo bikorwa kandi bikorwa mu buryo bw'indengakamere ubu ngubu ukuntu bikorwa muri iki gihe? Urabanza first of all Kagame arenda kwerekana yuko nta muntu ukwiye kuzamura umutwe ku rwego urwo ari rwo rwose kugira ngo abe yavuga ati ngewe ibintu byumva bitandukanye. Kuko iyo uvuze uti iki ni igihugu, ibi byerekana ko iki gihugu cy'u Rwanda kitagendera ku mategeko ariyo yose. Iyo uhagurutse ukajya mu nama ugakoresha inama abaturage ukabashishikariza kwica abandi bitanyuze mu mategeko, ibyo ni ibintu biba byerekana yuko icyo gihugu cyarangiye ni banana republic, basically ni a jungle, ni country governed by jungle laws. Izo bavuga yuko umusirikare mukuru yarahagurutse ubona Alex Kagame aravuga ngo ubu ngubu bagiye kwica abajura. Abajura se ni bande? Iyo uvuga ngo abantu bafishinga ngo niba bakoresheje neti zitagenwe na leta urabica. Izo neti nanone niwo uzavuga ngo izi neti ni uku zari ziteye. So icyo ntabwo ari ko kuri, aho ntabwo ari kuri. Ibi ni ibintu gusa byerekana yuko kugira ngo abanyarwanda nyine babereke yuko nta kindi kintu cyabarengera uretse gusa kubyinira indirimbo imwe Kagame. Niyo mpamvu reba iyo Kagame agiye kwiyamamariza nta muntu usigara mu rugo, nta mudamu usigara mu rugo, nta mwana usigara mu rugo, nta urongora, nta ujya guhamba. Buri umwe wese agomba kujya muri izo rari za Kagame. Iyo utazigiyemo ejo bazaza baterura abo bose batagiye bavuga ngo ni abajura, barasha abajura. Ntabwo bagishaka kuvuga ngo uriya nepo yavuze ibintu bitandukanye cyangwa yakoze ibindi tutakoze. Oya, iyi ni a government strategy, the criminal government strategy ikoresha kugira ngo ishyiremo ubwoba abanyarwanda kandi bufatika, byerekana yuko nudakora icyo tukubwiye tuzakwica. Ibi byakabaye bitangaje yiba byari byavuzwe na opposition, ariko noneho kuba bivugwa na Amnesty International bikavugwa na human rights bodies, ni ibintu byerekana yuko u Rwanda rushyitse aharindimuka, byerekana yuko u Rwanda rwarenze sinzi nk'ukuntu twabyita, kuko ni ibintu koko biteye isoni, ni ibintu bihambaye, ni ibintu abanyarwanda bari mu kaga mu by'ukuri. Rero ibi byo Amnesty International bivuga, human rights bivuga, ni ibintu koko biri mu Rwanda. Iyo uvuga uti mu mezi adashyika 6 hamaze kwicwa abantu 37,
ubwo rero abantu 37 ni abashoboye gushyika kuri izi mapura. Noneho rero nimwibaze muti ni abantu bangana iki batanditswe muri izi mapura. Twese turabizi ubu ngubu muri ako gace ni ukuvuga ngo baravuga ngo babishyize ku mugaragaro, babibwiye inzego yuko abantu umuntu wese uzafatirwa kuri iyo mipaka ya Kongo agomba kwicwa afatanyije na FDL. Urabyumva ngo uzajya gufishinga adakora irigare se biditaminingwa nande. Ntushobora kuvuga ngo this is illegal fishing cyangwa ne uburyo butemewe n'uburyo bwemewe bwakabaye bugenwa n'amategeko. Ariko noneho se hari amategeko agena kuvuga ngo umuntu muzasanga mu makosa muzamwica. Ibyo rero ni byerekana yuko igihugu cy'u Rwanda cyavuye ku mategeko, kiragengwa nyine na Kagame na autocracy y'urwego rwo hejuru. Rero Serge wavuze uti abanyarwanda bafite ubwoba. Uretse u Rwanda abantu bafite ubwoba kubera yuko u Rwanda ni a total captured society, iri ruled by a military junta, ahantu hatari uburenganzira bw'ikiremwamuntu ubwo ari bwo bwose, na justice system wajyamo kugira ngo uzarenganurwe, na media group cyangwa media cyangwa press yariyo yose ishobora kuba hari ikintu yatangaza. So ni ukuvuga rero ngo ubwo bigenze gute? Abanyarwanda bo ni ukwemera bagapfa, uwo bashatse bakamwica, uwo ubu ngubu bavugaga ngo ababuze nta nubwo banditse aha ngaha bose, kuko ntushobora kugira ngo mwibuke yuko human rights kugira ngo izajye kuba ariyo yandika ibyo bintu, ni ukuvuga ngo mu Rwanda ho nta n'undi wabyandika. Ibyo rero bikerekana yuko kubera aya matora arenda kugira ngo abe muri atmosphere iri so terrifying, kugira ngo rya tekinika ryabo rizagaragare mu buryo barishakamo, nawe urivuguruje nta n'umuntu wese ugize icyo akopfora. Ibi bitwereka murebe ishingiro ni nka biriya bya Rwigara, baramubwiye bati genda Diane Rwigara genda uzane abantu 1,200, I mean 600, azana 1,200. Baravuga bati ntabwo bemewe. Yes, ntabwo bemewe kuko nibo bagena, nibo bavuga bati biremewe cyangwa ntabwo byemewe. Ubwo rero credibility izi raporo zifite credibility, zifite ishingiro. Ariko rero ibyo u Rwanda ruvuga ahubwo nta nubwo dukwiye no kubyumviriza cyangwa no kubiha agaciro, kuko u Rwanda nta kintu rujya rwemera. Iyo murabibuka yuko European Court yaravuze ngo bareze u Rwanda, rwaravuze ngo turavamo. ubwo European Court isigaye yumva ibirego by'abicaye. Human rights iyo zivuze biti u Rwanda murimo murica abantu, baravuga ngo ni organization zanga u Rwanda ziri ku muhanda. So Serge rero n'abatwumva bose ni ukuvuga yuko u Rwanda rwo ibintu ahubwo ruvuga ababiha agaciro nibo bakwiye kwibaza impamvu bakwiye kubiha agaciro, kuko u Rwanda ntabwo ari igihugu kigendera ku itegeko, igihugu gifite demokarasi. Ibintu byo rukora ni ibintu byose biba biri fabricated, ni ibintu biba bitekinitse. Ubwo rero abanyarwanda ahubwo bakwiye kuvuga bati iyi situation uko iteye ni situation ikwiye guhinduka, kuko nta bundi buryo umwami Kagame agiye kongera yiyimike nyine ikinyoma gihabwa intebe. Nuko biteye Serge. Murakoze ugusaba kubisobanura. Urakoze cyane Frank Ntwali. Kuwa gatatu Kagame yaravuze ati ari hariya muri za Rutsiro na za Rubavu, aho aya maraporo yagiye yandikirwa agaragaza abo bantu uburyo bagiye bicwa naho biciwe. Ati nta ntambara yantera ubwoba, ati nta ntambara yantera ubwoba mbafite uburyo mbabona muri benshi aha ngaha. Abwira abo baturage bafite imiryango y'abantu bishwe, abantu baburiye irengero, abantu bishwe n'inzego z'umutekano za Perezida Paul Kagame. Kuwa kane Kagame ati iyo miryango cyangwa abo bantu bavuga yuko tubazana ku mbunda, tubashorera n'imbunda kugira ngo muze muri izi campaign, muze kunshyigikira. Reka twongere twibukiranye mu magambo ahinnye ibyo yavuze kuwa kane. N'aba bose birirwa bagenda muri imihanda ndetse bakaza wenda na hano ngo kureba ko abanyarwanda baba baje bitabiriye nk'aha ngaha
bazanywe ku gahato bafatiweho imbunda baraza bababona ntibabyumve kuko ntabwo bamenyereye u Rwanda rushya uko rumeze. U Rwanda rushya, u Rwanda rwacu, u Rwanda rurimo ubuyobozi abanyarwanda bose bisangamo, nta nenge rufite. Raditahuka ijwi ry'Abanyarwanda Prof Kagame ati bavuga yuko tubazana muri izi rare cyangwa muri izi kampanye tubafatiye imbunda ku gatuza. Prof Kambanda twavuga yuko ubwoba buri mu Rwanda, atmosferi iri mu Rwanda, twavuga yuko ubwoba buri mu Nyarwanda bwaba bufite ishingiro cyangwa nta shingiro bufite. Prof Kambanda ubwoba buri mu Rwanda yewe nshaka kuburebera na mbere muri system ya RPF ya Kagame. Uriya RPA Kagame mu mitekerereze we afite pillars, ubuyobozi bwe buri kuri pillars cyangwa inkingi navuga eshatu. Iya mbere terrorism, cya kabiri kuririmba genocide, buri cyazo mubazi buri gisubizo cyose ni tutsi genocide. Icya gatatu ubujura, kubesha, propaganda. Sasa izi nkingi nshaka tusubiza amaso inyuma kuva kera. RPF eshingiye kuterabwoba ariko bagatekinika bakanabesha no kunaro ibintu biri clear. Turuke kera tukera batuwiye ngo abahutu bagiye bakurikiye intera hamwe ngo zabajyanye ngo kubera ko ngo bahungaga ngo bashaka kujyana intera hamwe. Abariko byari bimeze bahungaga ubwicanye ahanene, ariko nta muntu wagize kubera twabishimye twaze kubimenya byaje kumenyekana muri za raporo ya Gerson. Abakavuye abantu birukaga ntawo birukaga ntabo n'abanyarwanda bakabikora n'abantu babibonye ntabo bahungaga kubera ngo bashaka gukurikiranira hamwe, bahungaga ubwicanye bwakorwaga ku mpande zose bakagenda nuko bantu bageze muri za nyungu amini za Kongo. Ntabo ayo uvuga ngo bagiye ngo badashaka ngo kubana n'abatutsi, ntabari byo. Murebe izi zose twagiye abantu b'ukuntu bagenda babica bakatunesha. Ni bariya babikoze twewe apana. Ibi byose no kubesha. So RPF ishingiye ku kinyoma, ku terrorism, nizo nkingi zibiri. Sasa nta kuntu wavana mu terrorism mu gihe Kagame arimo n'ahantu wageze. Kubera Kagame ari mu gihe kibi cyo gufata ubutegetsi ku ngufu kandi akamufata burundu. Iyo faze azayisohokamo gute? Arayisohokamo akoresheje ziriya nkingi ze zisanzwe. Inkingi ya mbere ni terrorisme. Terrorisme ashobora kukwica, kukubuza umwabaho, nabyo mwabonye basenya. Ibi bintu bya terrorisme bifite shingiro ari nk'abanyarwanda babizi kuva na kera. Ntabwo tugomba byo kuba dusoma ziriya za raporo kubera ko ni ubuzima busanzwe twewe ni lived experience. Tuzi neza uko Kagame na RPF ye yashizemo iyo philosophy, kandi nimuze kubivuga ko Kagame iwe nk'umuntu ufite ikibazo none RPF yose akagenda afatamo abantu umurongo w'abantu bari ku murongo we, none aba bantu bakaba ari bo bitwa RPF. Ekagenda ko ibintu yewe n'abantu benshi bari muri RPF batanabizi ko bikorwa, kandi bikorwa n'abantu ba RPF bamwe bakorana na Kagame bakengejwe n'ari amatwara ya Kagame. So ibyo bintu terabwoba ubwo abantu bafite shingiro kandi abantu turabizi ko biri.
mugenzi wanjye yakomeje yandarayininze ikintu kiri interesting cyane ko RPF cyangwa Kagame ni RPF ye nta kintu cyitwa amategeko bakurikiza n'amategeko yabo beshyiriyeho ntabwo bashobora kuyakurikiza babo beshyiriyeho iriya constitution bakavuga bati umuntu wese ufite icyaha abazwa afite uburenganzira bwo kugezwa imbere y'urukiko rufite ububasha ategura noneho iyo constitution niyo bayanditse ariko nanone Alex Kagame nawe n'ibintu bavuga nacyo Kagame afite akunda n'ibyo kizaza cyane kuri system ya Kagame afite ibintu byabye ya promotinze bifite n'icyo bizi nka Alex Kagame nawe yari makanika w'ubugari yakanikaga amagari muri Uganda ntabwo yagize yiga yakanikaga amagari sasa Alex Kagame oh my God iyo tourism kugira ngo ebe perpetuated neza afite abantu be batazi ibyo bavuga makanika w'amagari umugenerale akagira ngo abagizi ba nabi tugiye kubica we kuba atize ntabazi ikintu cyitwa constitution ntabazi no kurenganzira vawo we nuko ari gukanika amagari gusa mu mutwe we noneho ukambaza ese constitution yanyu bivuga wiki kuko abantu batajyana mu rukiko tugiye kubica so ni ibintu biri interesting n'amategeko beshyiriyeho ubwabo adashobora kuyubahiriza dusubire none kuri iterabwoba tuvuga abonyesho bundi basanyenzo uriya ambassador wa European Union ageze cyo avuga mwabonye ukuntu bamutsembukanye ngo arabesha nibo bwanyu itegeko ryanyu rivuga ati umutungo w'uwo muntu privé ni ntavogerwa kandi mategeko mpuzamahanga mwasinye wanarwase w'umukono namwe constitution yanyu irabyemera ko nta muntu ushobora gukwambura ubuzima umutungo we cyangwa uburenganzira bwe buri fundamental bitanyuze muri due process we Kagame akanuka mu gitondo ati nasizeho itegeko ya Kigali City bafite uburenganzira bazajya barebe inyubako badakeneye bavuge icyo basengiyeho bategeka ko yasenywa iyo niyo tegeko nuko tegeko rimeze bakanayisenya kandi no kuyisenya ngo uriya nyirayo wa wundi utagize na influence atagize icyo avuga muri methodology bakoresheje mu gusenya ngo azishura n'ingaruka zo gusenya zose zibiriho ariko baseza ko iri tegeko nibo mwarizeho ntabwo ryubahirije itegeko nshinga kandi itegeko nshinga ryavuga ngo buri tegeko ryose rigurumana n'itegeko nshinga nta gaciro rifite bimeze nk'aho ritahari ariko noneho Kagame kubera muriya n'ubugome bwe akanavuga ati nta hantu hamwe mushobora kugenda mu rukiko muri mu Rwanda ku cyarenginga itegeko runaka ngo nabo yubahirije itegeko nshinga nubwo itegeko nshinga ritubwira ngo itegeko cyangwa icyemezo cy'umuyobozi uwo ari we wese iyo kigonganye na constitution icyemezo cyangwa ari itegeko ribe mfabusa ariko Kagame ntabwo yabujije abanyarwanda no kugenda urukiko bajyamo ngo bagende barege bati igihe gikorwa umuyobozi runaka Alex Kagame yakoze cyo gutegeka ko abantu baraswa ni icyemezo kiri contradictory na kigongana na constitution dushaka ko urukiko rwategeka ko nta muyobozi w'igihugu ushobora kuzongera gutegeka ngo abantu baraswa nta hantu ushobora kujya kubera ko nta rukiko na rumwe rwemerewe kumva ibirego bishinja cyangwa bivuga bati itegeko runaka cyangwa icyemezo cy'umuyobozi runaka kiri inconsistent n'itegeko nshinga urukiko yakuyeho yaruvanye wongera ngo muri 2005
ngo kubera ko ngo byadindize ga amajyambere Kagame niwe rukiko ibintu byose ntugire ngo biri paraxida ni ibintu yapanze ubugome bwe abushakira kandi yazi neza ko iri tegeko nta muntu n'umwe ushobora kubicyarenginga yewe wese nubwo utatinyuka nta rukiko ushobora kujyamo so ibintu bya Kagame iyo terrorism ubu abanyarwanda bufite shingiro kubera ko abayobozi n'amategeko yabo yemerera abayobozi Kagame n'amategeko ye kugirira nabi abaturage kandi abaturage ntaho bashobora guhungira wawungira ntabwo waza mu rukiko urukiko yarakuyeho ntawe waraguza umutwe arakurasa abamaze kurasa benshi wajya he nuko terrorism ya Kagame epanzwe politikale mu mategeko economically nabyo yamaze kukubonamo ko ushobora kugira ukuntu byose umutwe arakwica nyine akakwambura ibyawe akabisenya mu rugomo rukoreshe akakora ibyo yishakiye kandi ngo ukanishyura ariko bari abatipe bakoresheje ububasha bahawe no kuyobora igihugu bakoresheje ngira ngo mu buryo bwa Taliban tekereza ejo bundi mubariye kuba ngiye gatoya ariko ni ibintu bya terrorism turimo gutaboha bagiye bakora ririye basenya inzu bakoresheje controlled demolition bakoresheje za mashini cyangwa bakoresheje ziriya bombs zitwika bagasenya kiriya kizu mu gusenya icyo kintu methodology bakoresheje uriyo muntu bambuye iriya nzu basenyeye ntabwo yabigizemo uruhare nta cyazi ariko mukamubwira ngo tumaze no gusenyera ibintu byose bizaba byangiritse byose bitewe na methodology yacu twakoresheje mbi n'urugomo ni wowe uzabishyura eske SSC ya Kigali City Council yakoze biye bintu umukozi uriyo mugabo mwasenyeye ku buryo uriyo mugabo mwasenyeye yajya agafata facture y'amakosa bari abantu bakoze mu gihe bakoraga akazi ka KCC ibintu byose terrorism kubera ko bashaka ko uriyo mugabo ahombe agume mu mutwe hasi kandi nanone interesting cyane muri no ku society ni byabindi mugenzi wanjye yakomojeho ni muri civil society itangazamakuru yose yarishingizemo na terrorism ku buryo tekereza umuntu watakaje miliyoni z'amafaranga ku nzu basenye nta munyamakuru wagiye ngo amuwe interview nawe na hamwe yagize agaragara atanga pozisiyo ye nka civil society n'imwe mu Rwanda yagerageza kumwegera ngo itange version y'ibyo avuga ku isenywa ry'inzu ni nk'aho iriya nzu yasenywe nta muntu we nta nyirayo egira wakwibaza ndetse iriya nzu kuki atagaragara mu binyamakuru kuki atagaragara ahagaragara yewe nta rukiko mwamubuze ko nta rukiko ashobora kujyamo kubera ko nyine ni igikorwa kiri unconstitutional ariko ntawe yarega terrorism iterabwoba mu Rwanda birubatswe neza kandi ntabwo ari ibintu by'uwo munsi byubatswe abantu benshi cyane cyane tuwe abari muri FPR twarimo twibulira ko RPF ni ikintu ko twari tukizi kiriya kintu cyatangiye ari igikoresho cy'abantu bakeya bo bazi secret yabo bakacyubaka tuwewe ahasigaye bakatujyanamo bashaka ko bakoresha buriya bugizi bwa nabi ruriyo rugomo ntabwo ari ibintu byatangiye ejo bundi ntabwo ari ibintu byatangiye FPR ifasha ubutegetsi ni ibintu byari byatangiye kuva na kera babifite muri gahunda twebwe tutabizi ndavuga abantu bari muri FPR njyewe yo menya ko RPF ari groupe y'abagizi ba nabi y'urugomo
bashaka abayoboke kugira ngo babone ka groupe kabakingiye abo nabimenye ariko njyewe mfite advantage aho nabimenyereye nakoze ibishoboka byose kumvisha amahanga n'abayobozi hafi ya bose ku isi bose hafi ya bose maze kubagiraho kandi nshimira Imana ko yamaye ubushobozi bwo kubagiraho mbawireba iki kintu iriya ni groupe y'abateroriste abanyarwanda bagomba kuyimenya kandi uko mu kibazo ririye terabwoba buriyo bo abantu bufite shingiro kandi niyo definition ya RPF. Urakoze cyane Professor Prof Kambanda n'uburyo ubishorejeho rwose ugaragaza icyo waba ukora kugira ngo umenyekanishe iyo terrorisme ya leta y'agatsiko ikorera abanyarwanda ni ikintu cyo gushima. Frank Ntwali turibaza tuti ese ubwo bufite shingiro igisubizo ni yego niko turimo kubibona ariko tukibaza tuti kuki iyingirwa amatora ya 2017 irimo ubukana bukabije kandi mwaka wa 2003 amatora yarabaye ubwoba bwari buhari ariko ntabwo bwari ku gipimo nk'icyo tuvuga amagingo aya mwaka wa 2010 byarabaye abanyarwanda bari biteguye yuko mu mwaka wa 2017 Kagame atazagaruka ku rutonde rw'abantu bakomeza kuyobora u Rwanda ariko ngo twaje tubigaragaza kuri radio Itahuka tureba ikinamico rya referendum tureba ibiseke bijya mu nteko Prof Kambanda bisobanura neza ati iyi leta yubakiye kuri terrorisme ubwoba n'ubujura agaragaje inkingi eshatu iyi leta yubakiyeho kandi zigaragaza mu Rwanda aha niho twibaza tuti ubwoba abanyarwanda bufite ishingiro ariko se twavuga yuko umunyarwanda uri mu gihugu cy'u Rwanda bakubita yi terrorisme ntabashe kwidentifya terrorisme niki ntabashe kwidentifya ubwo bwoba niki ntabashe gusobanukirwa n'ibimukorerwaho Frank Ntwali umubwira iki nkawe washishoje ukaba widentifya ko leta ari leta y'agatsiko y'abagizi ba nabi ubisobanura ute cyane mu gihe bavuga bati turashaka kwitorera umuyobozi uzakomeza kutuyobora mu myindi myaka iri imbere. Urakoze Serge by'ukuri uravuze uti reka wenda maze hari ka clip wigeze kugira ngo twumve ya Kagame avuga ngo mureba aba bantu bose ngo se abantu bavuga yuko babafatiraho imbunda bavuga yuko babazanye ku gitugu ariko reka nibutsa abatwumva bose yuko mu by'ukuri Kagame nk'uko professor bivuze FPR Kagame ibintu akora byose bishingiye ku kinyoma kandi bishingiye ku iterabwoba iryo terabwoba se rikaba rishimangirwa n'iki rishimangirwa n'ubwicanyi ndengakamere reka nkwereke yuko Kagame ari comedian y'urwego rwo hejuru ngira ngo yarabeshye cyane ashikaho ku rwego rwo atakisobanukirwa ikinyoma n'ukuri Kagame yagiye mu bishyikirano na Habyarimana amubeshya yuko bamaze gushyikirana basinya amasezerano ariko we mu mutwe we no mu bitekerezo yuko agiye kumwica murabyizi mwese abatwumva yuko yagiye akamurasa jenoside igatangira Kagame arihandagaza arabyihakana Kagame atera Kongo amaze gutera Kongo akirirwa icyo ni gihe za 19 na gatanu na gatandatu akirirwa yirukanka amahanga abeshya avuga ati reka da naho duhuri ariko Kagame wenyine niwe waje kubitangaza ati buriya Kongo ni twebwe twayiteye ni twebwe twafashe aha nayo ibyo murabizi yuko ari kuri televiziyo abyivugira ubwe ku giti cye uko umwumva ukuntu ahora yivuguruza muzi neza yuko Kagame yigiriye kuri televiziyo ati niba narisha Habyarimana ndamaze akongera ati kandi ntabwo namwishe muribuka neza ejo ari mu mikirano yaravuze ngo amahanga yose abwira abambasadazi be ati abantu bose barabizi ko muri abicanyi turabicanye nta muntu ugisohoka mu nzu ye kuko uterebutse mu nzu baramwica urabyumva iryo terabwoba ry'indengakamere arabizi none rero nta muntu byatangaza Kagame kubahagarara ari mu matora azi neza yuko ari wavuze ngo ahubwo utaza muri ayo muri iyo ngirwamatora biriya byo yirirwamo abeshya abanyarwanda niwe wivugiye ati amatora yararangiye arabizi yuko yayarangije
ariko nanone niba uvuga ngo none se ninde ushaka kuza kureba ibyarangiye, ariko arabizi neza yuko we ibyo rero tubanze tunabyihoreye yuko Kagame we arabeshya akajya ku mugaragaro, ibyo ni ibintu bye. Mwibuke noneho neza za video zihari nyinshi avuga ati njyewe njye ushaka second term, I mean third term, mundebe ubu se nitumurebe ubu yatubwira iki? Nabwo yavuga ngo turamubekera. So Kagame rero nk'uko professor ibintu bye byose bishingiye ku kinyoma, nta kuri yigeze agira kuva atangiye, kuva yitwaho. Icyo kinyoma rero kigashimangirwa n'ikishereje uvuga uti abanyarwanda nababwira iki? Gishimangiwe n'ubwicanyi bwa Kagame bw'indengakamere. Utemeye icyo kinyoma arapfa, utemeye icyo kinyoma aramwica. So ibyo rero bikaba bitubwira ikishereje, ni ukuvuga ngo reba koko ubu ngubu ibintu birimo bibera mu Rwanda, uravuga uti kuki se noneho bikitse kuri unimaginable levels, bikitse kuri unimaginable levels, kuko abanyarwanda babeshywe inshuro 3 ababeshye, kandi uko akomeza kubabeshya bose niko professor abivuze ati natwe baratubeshye. Icyo gihe rero bababeshya ntabwo bari bazi ko bababeshya, babeshya n'abandi. Ubu rero ikinyoma buri umwe yarakimenye, kugira ngo rero cya kinyoma ugikurikize kandi ukizi yuko bakubeshya, wabigenza uteserije ni ukugira ngo uwibeshye yuko atakumva uramwica. Niyo mpamvu reba nta tegeko rikora mu Rwanda, ntabwo bashobora kwemerera imiryango yigenga mu Rwanda. Kubera iki? Abantu bashobora gutangaza irindi jwi ritandukanye n'irya Kagame ntabwo wemerewe mu Rwanda, urabyumva? Ibyo rero ni ukuvuga ngo abanyarwanda ni ibintu bibiri bafite gukora: guhaguruka bakarwanya iki gitugu n'ingufu zishoboka, kuko batavuga ngo baratinya gupfa, kuko niba batinya gupfa na n'ubu barimo barapfa. Bashize mu mezi 6 abantu baje bari recorded ni 37, hamaze kubura barenga 10 n'abangahe. Abo ni abazi gusa, muzi abo birirwa bata mu mazi, muzi abo birirwa bica hanze y'igihugu. Ni ukuvuga rero ngo abanyarwanda nta kintu bagitegereje kubona uretse yuko ni ukwemera bakaguma bicwa batavuga, cyangwa bakemera bakarwana kugira ngo bigobotore uru rupfu rubahora hejuru ku ngufu zishoboka, kuko nanone nibatabikora bazapfa. Nibanabikora at least uravuga uti mwabikora mugapfa, ariko muvuga yuko uwo utazapfa wenda ashobora kuba yigobotore umwanzi, akaba hari ikintu yashyize ku banyarwanda. Serije rero njyewe ukuntu mbibona, ikintu cya mbere abanyarwanda impamvu ubwoba bafite bwinshi ni ukubera yuko nibo babizi kurusha twebwe, tunabyumva tunabibona tubibwirwa, ariko bo babihoramo. Barabizi yuko iyo wibeshyeho gatoya barakwica, kuko abo bantu bafite ubwoba bishe mwene nyina, bishe mwene se, bishe nyina wabo, bishe se wabo, bari mu rupfu, barabibona buri munsi. Niyo mpamvu bafite ubwo bwoba bw'indengakamere. Ahubwo ikintu nababwira ni iki: nibahaguruke, aho kugira ngo bagume bicwe urubozo bavuga ngo baceceke, bahaguruke barwanye ikiriya gitugu, barwanye ikinyoma, barwanye ubu bwicanyi bw'indengakamere. Nuko rero ngiye mbibona Serije, abanyarwanda batwumva bahaguruke bakore ibishoboka. Naho ibyo amatora yararangiye nk'uko yabivuze, ni amatora ari mu Rwanda, ni bya bintu byo kugira ngo yereke amahanga ngo hari amatora. Biriya ntabwo abeshya abanyarwanda, arabeshya abanyamahanga, kuko abanyarwanda bazi ukuri nawe nk'uko akuzi. Ahubwo niba bazi ukuri uko guteye, nibahaguruke barwanye buriya bwicanyi, barwanye kiriya kinyoma, kuko namara kwiyinika noneho kuvuga ngo kuko ubu ngubu azihereza 100% cyangwa yihereze 90 nangahe, narangiza ni ukuvuga ngo ejo ngo we abaturage bose baramukunda. Ubwo ni ukuvuga ngo azajya yica yica uko abishatse, avuga ati ni umugabo kandi batowe muri demokarasi, yica uko ashatse, akora ibyo ashatse, yangize nk'uko akomeje kwangiza. Rero ngewe icyo nabwira abanyarwanda Serije, bave mu kumva yuko Kagame azabagirira imbabazi. Ibyo abizeza ni yarababwiye ngo natavaho najya muri manda ya 3 azaba yarafeirinze kera, kuko ibyo yavugaga yari abizi yuko yafeirinze. Niyo mpamvu rero kugira ngo abanyarwanda to take his failures, ni ukuvuga ngo agomba gukoresha a brutal force,
kugira ngo abatsindagiremo kiriya kinyoma bumve yuko ari ukuri. Murakoze cyane. Urakoze cyane Frank. Mbere y'uko ngaruka kuri Prof Kambanda hari ijambo wari uvuze wongera gushimangira ko Kagame nyine ari umunyakinyoma atari inyangamugayo. Utwibukije inshuro yavuze ati look at me, ni mu ndebe, ntabwo ndi umuntu ushaka manda ya gatatu. Ahangaha usubiye inyuma ushimangira ibyo Prof Kambanda yavuze. Prof Kambanda yaduhaye ziriya nkingi eshatu Kagame ashingiyeho, harimo inkingi ya terorisme, harimo inkingi y'ubwicanyi, inkingi y'ubujura, ariko niyo level y'ikinyoma kuki umunyarwanda ubwo icyo kinyoma wenda yaba atacyumva ngo nawe abashe kwiyumvisha ko umuntu utari inyangamugayo watwibwiriye yuko nta president bimuha kuba tuyobora, watwibwiriye kuba tuyobora ariko ubutegetsi ariho kutugirira ikigongwe, watwibwiriye yuko kwicara muri uriya mwanya wo mu rugwiro ntacyo bimumariye. Iyo level yo kumva yuko cyangwa icyo gipimo cyo kumva yuko Kagame atari inyangamugayo umuturage yacyumva ati. Ikindi cya kabiri Frank aho ngaho kugira ngo ashimangire, iyo ureba muri iyi kampanye na bwabwo batuvuga baraza bakegera umuturage wihingiye wifitiye imyumbati bakamubwira bati cukura umwumbati, basanga umwumbati ari muremure bati uwo mwumbati uzawuzana n'idarapo ubwere Kagame ko ubuhinzi cyangwa uyu mwumbati wabashije kweza ubukesha Kagame. Bakareba undi ufite urutoki babona afite igitoki kinini bakamubwira bati iki gitoki uzagitema uzakizana ku munsi wa kampanye ugikireho idarapo ubwere Kagame ko ukimukesha. Undi ufite igare nawe bati iri gare uzaryoza ku munsi wa kampanye uzubwire Kagame uti iri gare niwe ndikesha. Niko bimeze so on buri munyarwanda wese bafite uburyo bamukoresha bamubwira bati uzaze ushimangire yuko ibyo ufite ibyo utunze ubikesha Kagame. Iyo revo cyangwa icyo gipimo cy'icyo kinyoma na bwabwo batwavuze na wa mutekano muke uhari na ya terorisme. Frank Ntwali ndagira ngo mu magambo ahinnye wongere bisanishe ubwire umunyarwanda usaba guhaguruka yahaguruka te kuri iyo revo y'icyo kinyoma n'ubwo bwoba byose tubikize hamwe bwana Frank Ntwali. Urakoze Serge. Ziriya rega Kagame biriya binakora biriya ntabwo ari campaign, kuko iyo ufite campaign uba uvuga ngo hari umuntu muri kumwe mu piganwa cyangwa urimo urashaka amajwi. None se Serge umugabo yakubwiye yuko yatsinze byararangiye, ubwo rero iyo ntabwo ari campaign ahubwo ni ibintu byo bita crusade. Ariko se kugira ngo izo crusade noneho ibihugu bindi atari abanyarwanda bereke yuko mu by'ukuri akunzwe bigenda gute, ni umwami Kagame muri we yumva ari umwami. Ni bya bindi abamuzi bazakubwira Kagame buriya yajyaga avuga ngo asikari ariko by the way Frank ntabwo uciye mu ijambo kuwa kane yaravuze ngo ubwami bwari bwiza mbere y'uko bukoroni buba. Aravuga ati abanyarwanda bongeye kuba abanyarwanda ari uko afashe ubutegetsi muri iyi myaka 23. Icyo kintu nacyo usurinye ni ikintu ngira ngo kwibutse mutaracyumvise. Ubwo rero urumva we ku giti cye yirebamo nk'umwami w'abanyarwanda, arumva rero yuko bagomba kumuramya. Ni bya bindi byo kumva ngo asikari yangu gari yangu, ni igihugu cye, ni abantu be. Ufite ikintu cyose agomba kugikesha Kagame. Wavuze utari amazu basenya, erega Kagame ikintu ni ukuvuga ngo agomba gukenesha buri munyarwanda kugira ngo noneho abe ari uzajya abavunguriraho. Ubu ngubu ejo bundi yashyizeho noneho itegeko yo kuvuga ngo nta muntu uzongera no kugurisha amata, ngo hagomba kuzajya bashyiraho ngo sinzi some kind of kashi cyangwa siro bazajya bashyira. Ibyo byose ni byerekana yuko bagomba gukontrolinga beyond measure, bagakontrolinga imibereho y'abantu, uko batekereza, uko babaho, uko barya, byose uko biteye. Ibyo rero nibyo abanyarwanda bagomba kumva yuko nk'uko babivuze nta muhwa bafitiye. Kagame agomba kugira ngo yubake image ye, yubake ishusho ye ya yindi y'ikinyoma, kugira ngo yereke amahanga yuko atariho abanyarwanda ntabwo babaho, kugira ngo justifying bya binyoma bye. Wibuke yuko nk'uko twabivuze yuko ibyo akora byose bishingiye ku kinyoma. Yaravuze ati abanyarwanda nibo bishe itegeko kuko njye baranshaka. Kuba rero banyeneye ni ukuvuga ngo nariho ahubwo ntabwo babaho.
nicyo bavugaga bati agomba rero kwerekana yuko ufite inka ari we wayimuhaye, ufite igare ari we warimuhaye, uhumeka nyine niwe umuhereza n'uwo mwuka wo guhumeka. Ibyo rero abanyarwanda ikintu bakomba, uravuze uti se ubwo bwoba abanyarwanda babwikuramo bati, abanyarwanda no kugira ngo bumve yuko ibi bintu ntabwo bizahinduka nibadahaguruka ngo aribo babirwanya ubwabo, ariko noneho nibiba bitanahindutse ahubwo bigiye kurushaho kuba nabi cyane. Niba cyagihe babanze bareba amateka bigisha uko Kagame agenda yiyongera imyaka, niko yiyongera kwica, niko yiyongera kwica abanyarwanda benshi, niko yiyongera kubabuza uburenganzira, niko yiyongera kubabuza amahwemo. Ibyo rero ni ibintu bitwereka yuko ahubwo niba badahagurutse ngo bamurwanye muri aya maguru mashya, nta kindi noneho ubu se reba ziriya ngo ni ziriya za daso zihari, urebe ziriya nkeragutabara yashyizeho, biriya biba bikwereka iki? Ese iyo ugiye muri komini biriya bya Rubavu tureba bya Rutsiro ugafata abantu 40 ngaho ukabica, baragendana amalisiti bavuga ngo iyi lisiti niyo abantu bagomba kwicwa. Ibyo se ni iki? Hari systematic killings. Ibyo byose ni bikwereka yuko ahubwo kugira ngo ikinyoma cye gifate abe umwami nk'uko ashaka kwiyimika, ni ukuvuga ngo abanyarwanda bagomba guhashwa burundu, bagapfa bagashira nyine nuko biteye. Ubwo rero abanyarwanda bo bakwiye ni mugabo mwegize kuvuga ngo ni mu mayira abiri, either to deciding kugira ngo dupfe ducecetse cyangwa dupfe turwana tube twakigobotora umwanzi. Urakoze Serge. Urakoze cyane Frank Ntwali kandi ubisobanuye neza. Reka twumve mugenzi wacu Prof Kambanda. Bwana Prof Kambanda, washimangiye ziriya nkingi eshatu kandi biranumvikana, umunyarwanda utabyumva ubwo nuko yaba yigiza nkana. Ese twavuga yuko u Rwanda rwavuye mu ntambara y'amasasu ya 1994, usibye ko intambara itigeze ihagarara, abanyarwanda bakomeje kwicwa, ndetse n'iyo terrorisme ya Kagame yakomeje kuyizana hanze y'u Rwanda. Twavuga yuko abanyarwanda bakiri mude y'intambara nk'uko twayihozemo kuva mu 1990 kugeza muri 1994. Professor Prof Kambanda. Nta kintu kirahinduka, essence ntabwo irahinduka, forme niyo yahindutse. Agenda ahindura uburyo akora kiriya kintu kimwe cya terrorism no kwica abantu no kwambu no gusahura no kubeshya, aragenda azunguruka muri iyo ariko abikora muri forme zitandukanye bitewe n'igihe. Hari akanunda reba ari ambassador umwe wo mu Rwanda agari igihugu cye mu Rwanda, yaje hano New York, yari afitemo akazi, akanshaka yansa imbere yo kwaza yarambwiye ati nshaka ko tuzabona nangeze New York. Okay, nakoze due diligence nkamushaka nkamubona ko ari we, tukemera tukawura. Ariko yabwiye ati ndagukurikira cyane ibintu wandika cyane, ati nta munsi n'umwe ndasoma ibintu wandika, ariko hari ikintu uvuga kiri interesting cyane nabonye, ni ikintu cyo kubesha ne tourism, ku buryo natwe n'abadiplomate i Kigali baba urapretendinga nkaho wemeye tourism yabo, baraguterrorizinga nka umudiplomate bazi ko batafiteho konti kandi uranabatunze. Akamwe ati nyewe igihugu cyanjye mpagarariye hariya hari amafaranga yambuye n'umubare wawe, nabajije igihugu cyanjye kuya u Rwanda kubera iki nabo bamuterrorizinga. So ibintu ntabari ibintu bakorera abanyarwanda gusa, nabo bantu abanyamahanga mubona barabibakorera, yewe abantu babatunze bakabibakorera. So ni ibintu bimeze nk'uburwayi sasa hivi. So noneho what do we do ku banyarwanda? Sizireba nagiye cyane kuri iki kibazo, ariko mu buryo bwo gusustaininga kiriya kintu bagenda bahindura uburyo babikora bitewe n'igihe biburira ko abantu batabizi. Kumbe
kubera ko abantu n'aba abanyamahanga muvuga barabizi nta kintu gishasha bakora. Nk'ubu hari information mfite mu Rwanda ku matora ko umubare yabonaga 90 ashaka kugabanya none akore argument yavuga ati bijya mu bwango ni amazima menshi. Mwabonye siza abantu bakurikira amatora, mwabonye igihe cya mbere uriyo mugabo Frank Habineza yajyaga no akicara mu ntebe babuze abantu kujyayo. None muri minsi yamugeneye abantu trick ashaka gukoresha ari kwiga sinzeba azayikora ariko abenda bimenye. Muri iyi minsi mbona ko Frank none wasigaye agira abantu baramugenera abantu barabwira abantu ati mujye muri iriya nama y'uriyo mugabo mujyeyo. Abantu bakababwira ati mugende turashaka kugabanya percentage none bavuge bati hari democracy. Ariko nabyo birazwi already. Hari abantu hari abafite za network babona ibintu from inside bakaza bakabivuga. Hari embassies nyinshi zibitubwira. So ezo bintu abantu utuntu bishasha ashaka kuzana ariko akoresha ziri ari kuri ziri nyingi zose za kera n'ubu aba yahinduye mu gace gakeya ariko ni kimwe ni bya bindi ni yindi absurdité turimo ni cya kindi cyago abanyana bagushije nta kintu kirahinduka nta kintu yese kuzahindura azagenda yindura amahere ariko ikintu kimwe akoresha azunguruka kuri area nini. Kuri mugenzi wanjye ya addressinze ikibazo se abanyana bakora iki. Ngewe ndi mu bantu bemera ko n'ubu nemera ko umunyagitugu akupe nemwe eshobora kumurwanya ari yonyine nge mukureho kandi kurwanya umunyagitugu ntabwo mushobora gukoresha groupe emwe. Ibi nabyo bintu bakunze kuvuga abantu bati kubarenga abanyanda ngo batafite political party emwe ngo bayishire hamwe ngo barwanye Kagame ngo na makosa ntabari amakosa. Area no buryo bwiza bwo fragmentinga kurwanya kubera ko afite uri umunyagitugu afite ubushobozi burenzeho mufite bwo kubatera mwese akabatera hamwe mu groupe emwe biramworohera. So abana muri groupe zabo zitandukanye bakora barimo abashoboye gukorana bakorana abarashoboye gukorana n'abandi nabo bakomeza akazi. Abantu ku giti cyabo umuntu wese akora icyo agomba gukora agikore neza ariko amaherezo ni violence no gukuraho Kagame mu buryo bw'intambara cyangwa assassination kumwica. Byari byose nabazayoboka kumwica nabazabayitamo kumwica assassination uko yishe Habyarimana fure amaraso nyuma ye kubera ko muri cya kinyoma amaze gucyageza ibinyoma mu bana. S'il vous plaît, hari abana batazi ibintu byose twewe tuzi. Hari abana bavuse cyangwa bari abana mu gihe RPF yafata ubutegetsi bakaba birwa barya iki kinyoma nicyo bahomeka. Bari abana nta mbagaya kuba batazi ibintu nomu hari za information nyinshi bakagomba kuba bazi kubera ko ziri available ariko bakuriye muri iki kinyoma kandi Kagame arede kubaroha cyangwa kubesasira cyangwa kuberezaho. So byari byose violence is inevitable. Violence abaza nibishoboka bakazamwica Kagame n'abantu be nk'abangaye akabica nayo irashoboka ariko nayo hazaba violence zakurikira. Indi violence ivuga gufata ibirwanisho abantu bakamurwanya. Gufata ibirwanisho ngewe kamba nuko mbibona aho Kagame ageze gufata ibirwanyisho kamurwanya ni ikintu kiri moro ni tegeko
morale kubera ko umuntu muri kamere yacyo ntabwo twemerewe kubana cyangwa guhinduka ikibi. Kagame ni ikibi, ni se kibi, abanyarwanda batagombye kubana nawe, bagombye kumwegobotora kandi kubera iya rationalite umuntu afite kwegobotora ikibi wemerewe no gukoresha violence uburyo bwose kugira ngo iki kibi kirakomeza kubana n'umuntu uri rational n'umuntu ufite ubumuntu. Abantu dufite n'itegeko morale kandi n'itegeko legale, hari itegeko, hari obligation legale cyangwa ya droit dufite yo kurwanya Kagame, kumukuraho kugira ngo to restoring constitution, rule of law. Nta kuntu abantu bashobora gukomeza kubaho kuriya nabo bari muri komite y'inyamaswa, nta bushoboka. Abantu bagomba kurwana bagasubizaho itegeko, bagasubizaho constitution, bagasubizaho system ezemera abanyarwanda kubana kandi bagahana ubuyobozi, bagasimburana mu mucyo. So kurwanya Kagame ku bantu ho, ku muntu wese mu buryo bwose abishoboye ni obligation morale kandi hari na obligation ya droit yo kumurwanya ihari. So ibi bintu byose ngewe nkunze kubishimangira, ndabisobanura, ariko mbona nta kundi kereka abemera Imana, kereka Imana ikoze ibitangaza, Kagame agapfa uburwayi agahanuka, cyane ko bigaragara ko afite uburwayi bukomeye, kereka tubigiza amahirwe agahanuka kimwe n'abandi batindi, agahanuka agapfa, kubera abatindi barahanuka n'ubundi. So ashobora guhanuka agapfa. Iki gihe Imana izabikoze ibitangaza n'ibisababyo abanyarwanda biteguye kandi biri mu nshingano zacu nk'abanyarwanda kumukuraho Kagame. Njyewe bakubibona. Professor Prof Kambanda, urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro, ariko ndagira ngo nkubaze kugira ngo ubisobanure neza atagira uvuga ati waba promotinga violence kuko intambara igendana na violence. Wari uvuze uti hari amategeko abyemera, hari ni obligation yacu morale kandi no mu rwego rw'amategeko biremewe kugira ngo tugarureho uburenganzira bw'umuturage, kubariza amategeko, constitution tuyigarure yongere yubahirizwe. Ariko kugira ngo ubisobanure gatoya wenda were ku munyarwanda utabyumva yakumva yuko uvuga uti wenda intambara niyo ikemura ibintu, nk'umunyamategeko ndagira ngo amahirwe kugira ngo werabura aho ngaho wasobanure neza. Reka twibukiranye gato cyane ahangaha ibyo kuwa gatatu Kagame yavugaga hariya muri Rubavu. Noneho mbe ntabwo umwanya unsobanurire ayo mategeko yabaye yarahi, ese izo droit zacu koko ziremewe ku ruhando mpuzamahanga, ugiye muri international law cyangwa ukajya muri conseil de sécurité, izo right turazifite ku buryo umunyarwanda yumva ko kurestoringa no kugarurira igihugu abene gihugu ari uburenganzira bwacu. Charles Kambanda uko warubivuze. ndambara yandera ubwoba. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, chairman w'umuryango wa PF Inkotanyi, mukandida wacu dukunda, wari umusogongero, Imudende, Cyanzarwe, Rubavu, Bugeshi, Kabatwa, Bigogwe, Nyamyumba, Busasamana, Kanzenze n'abandi twese turi hano twaje kwakira ndawundi ndambungenge ndazi abantu b'Imudende, abantu ba Rubavu turasobanutse kandi icyo dushaka turakizi. Buriya rero iyo ndirimbo twava ndambara yandera ubwoba,
umuntu atazi icyo ari cyo cyangwa atazi impamvu ntabwo yamenya ishwiragira no guharahara byabaye hano. Ninde watugaruriye umutekano? Ninde wadukije gushwiragira? Ninde waturinze inzara tukareka guharahara? Ubu turahinga tukeza, tukaryama tugasinzira. Inzego z'umutekano zitirindira umutekano, ntaho baza guhoromesha ngo nuko yagurishije ibirayi bye. 94 jenoside yarabaye, abidahitanye barahunga, tugarutse abacengezi baraza, turashwiragira. Hanyuma bukeye dutangira kwishakisha. Abo twari twasizeyo bari batarasobanukirwa, bagarutse tubabwira ko twasobanukiwe, tukabatoragura nk'utoragura isenane twabajyana imudende. Murabyibuka? Hanyuma nabo turabakira, duturanye nabo kandi neza. Rubavu muraho, Rubavu oye! Nk'uko uwacu yaramaze kubivuga, ingabo zingana zitya, ingabo zingana nkamwe, zifite umutima nk'uwanyu, zananirwa n'iyihe ntambara? Nanjye mbafite ntayantera ubwoba. Baditahuka ijwi ry'Abanyarwanda, turakomeza hagati mu biganiro byacu by'uyu munsi. Professor Prof Kambanda, nagira ngo mbere yuko werabura aho hantu wavugaga ngo ni uburenganzira bwacu kuba twahaguruka tukarwanya uyu munyagitugu tukamukura ku butegetsi. Aha ngaha nagira ngo nkumvishe izo siroga baba baririmba muri izo za campaign. Aho ngaha ni za Rubavu na za Rutsiro, iyo yose aharanzwe imirwano mu gihe cy'abacengezi, aho n'aba baturage twavugaga muri za raporo za Human Rights Watch bagiye bakurwa bicwa. Urumva rero kugarura intambara mu baturage bamaze imyaka 23 bahura n'intambara nanone, harimo kongera kubakomeretsa, kongera kubibutsa bya bikomere na bya bihe. Nawe uti ni right yacu yo guhaguruka tukivuna uyu mwanzi cyangwa tukarwanya uyu munyagitugu. Prof Kambanda, mu rwego rw'amategeko right yacu ni iyihe? Uburenganzira dufite mu rwego rw'amategeko kugira ngo umuntu abyumve neza, yumve ko atari gupromotinga violence y'intambara. Abatumva nshaka ko niba batanyumvise neza kugira ngo bamenye iyo filozofi, ndabasaba bakangurira gusoma ibitabo byo mutakatifu Thomas Aquinas. Uri mutakatifu Thomas Aquinas kandi umufilozofi ukomeye w'amategeko, atangira kuri kamere yacu. Muri kamere Imana yaraturemye mu shusho ye. Imana yaduhaye ubwonko, Imana yaduhaye ibintu byiza byose ngo tubeho dutekane, hatariyo umuntu abantu batuvogera, kubera ko no bushake bw'Imana ko tubeho neza, Imana yawe icyubahiro. Nubwo Imana ishobora gukora ibitangaza yo ubwayo itakoresheje umuntu, ariko ibitangaza byinshi Imana ibikora ikoresheje amaboko y'abantu babandi yahaye ubwenge, yahaye ubumenyi. Ibyo bikaba ari byo bibatandukanya ku zindi nyamaswa. Ubushake bw'Imana nuko abantu babaho muri society batabayeho nk'izindi nyamaswa. Ni nacyo cyifuzo cy'Imana rurema. Umuntu wese ushaka gukoma mu nkokora umugambi w'Imana ku bantu, tuhita tubona uburenganzira bwo kumurwanya, kubera ko si kibi aho ari umugambi w'Imana. Imana ishobora gukora ibitangazo bwayo ikamukuraho,
ariko abantu kubera buri ubashe Imana yaduhaye dufite uburenganzira bwo kurwana tugakuraho ibisekibi abungamiye ubushake bw'Imana. Amategeko dushyiraho abagamije kurinda sekibi mu kubungabanya umutekano w'abantu Imana yaremye. Mu gihe cyose sekibi akoresheje amategeko ye kugira ngo abungamire uburenganzira Imana yaduhaye no kwifuza kw'Imana ko tubaho neza, aya mategeko tugomba kuyarwanya nayo kimwe n'uko turwanya sekibi. Aho naho Tomaso Mutakatifu yavuze intambara ntagatifu. Iriya ntambara yo mutayirwanye muri sekibi uba wekuyeho buri ubasha Imana yaguhaye. Umuntu utekereza neza, umuntu wubaha Imana ntaba ashobora kugenda kwiyisha mu gitanda mbere y'ikibi, arakirwanya. Ubu ni bushake bw'Imana. Kuregura itegeko ryari ryose ushobora gutekereza yagiyeho ngo bigende gute. Amategeko yose agamije kureba kurinda ibyifuzo ibintu umuntu akeneye muri kamere ye. Buri muntu hari ibintu duhuriyeho twese dukeneye muri kamere yacu. Ibi bintu nakubwira umudendezo, amahoro, kuvuga wisanzuye, kubaho mu buzima wishimye, kandi ukabaho mu buzima buzuza cyangwa bukiriyetinga environment ya buriya buzima abemera Imana bo bemera ko yabuhawe n'Imana. Society nziza itarangwa no gufata bamwe bakaba bari hejuru y'abandi, abandi bagahinduka ibintu. Niyo justification y'amategeko ryaryo ryose. Itegeko ryiza ni rya tegeko ririnda biriya bintu navuze, ni rya tegeko rigamije kuzana biriya bintu navuze. Igihe cyose tegeko rigiyeho ribungamiye biriya bintu navuze, umuntu afite uburenganzira bwo kurirwanya. Yewe ushobora no kumena amaraso kubera kurinda uriyo murage Imana cyangwa kamere yacu yaduhaye. Kwerwanaho mu gihe sekibi ari kurya society ayimaraho ayimunga, kwerwanaho ni ubutwari, ntabari ubugezi bwa nabi. Ni nayo mpamvu ku ruhande ukomeje ndi ya filosofi ya Thomas Aquinas nababwiye nawe wava n'abatakatifu. Abatakatifu benshi bemeye kurwanya sekibi bakanamena amaraso yabo kugira ngo bataribwa na kiriya cyago Imana kitari mu bushake bw'Imana. Aho nawo wava abatakatifu benshi, bamwe bamenya amaraso, abandi bakabikora mu buryo burundi ariko barwanya ikibi. Noneho hari abafilosofa basanzwe yewe ugiye no kuri uriya John Locke umufilosofa wa constitution. Izo constitution tufite filosofi ya constitution uko tuyifite muri icyo gihe yaturutse ku mufilosofa witwa John Locke. John Locke yemera ko constitution ari bo bushake bw'abantu. Aba bantu ntabari ubushake bwabo kugira ngo bagire kubyo bifuza nk'abantu ku giti cyabo, ni ubushake bw'abantu kugira ngo society yabo bose hamwe babeho neza, banezerewe, kandi society umurage bahawe mwiza n'abakurambere yabo nabo bawutange umurage mwiza bawe abazabakomokaho. Kirazira umwe muri twe cyangwa agatsiko muri twe kwifashisha iyo constitution gushaka kubona interest zabo ku giti cyabo, kubera ko ubu ntabari umurage twahawe, ntabari umurage tuzatanga.
John Locke arabivuga kirema ko mu bintu rutemerewe gukora harimo no gukora ikintu gisenya society yacu abakurambere batuwaye natwe tuzatanga ku bana ku bazatukomokaho ntabwo twemerewe kubikora. Sasa muri constitution yo turi gukora amategeko tuba dushaka continuity ya society yacu ova ku bakurambere bacu ku murage uriya baduhaye natwe tugiye gwa abandi. Ayo niyo mategeko niyo constitution egombye kuranga abantu. Noneho omuntu wese oyisemu budukura woliyo mulage natwe twese tuzishimira gutanga ku bana bacu. Tufite obligation, legal obligation yo kumukuraho bityo tugakomeza tukongera gushiraho area constitution biriya byiza ari amategeko arinda twese kugira ngo muntu n'umwe uzahungabanya undi yitwaje iri tegeko. Eyo niyo constitution. Tukuvuga ngo kurwana kandi muri constitution ibintu byarisomo. Buri muturage uri Bunyarwanda afite uburenganzira bwo kuproteja iyo constitution kugira ngo itabungabanywa. Kagame yahibura no kuvuga ibyakora no kubungabanya constitution. Byakujya abantu yifaje gutegeko ko yasheho neza ko ntawo duhuriye na value constitution yahagarariye, ntawo bihuye na value y'u Rwanda uko rumeze. Abantu impamvu twashizemo iriya ngingo muri iriya constitution nuko twarebye ibibazo byagiye biterwa no kugumana ubutegetsi, kugundira ubutegetsi. Kirazira ko umuntu yakweya manda zirenze kuri ziriya uko bihari muri constitution. Bakanavuga ati no circumstance no kuvuga ngo nta kintu na kimwe gishobora kujustify guhindura iki kintu muri ibi bintu. Nta kintu na kimwe harimo na reference muri yari yadishobokira kirema nta kintu na kimwe ushobora kwitwaza ngo weyongere obe umuyobozi kurenga kuri uyobora Rwanda kurenga kuri zimwe. None ukuba we Kagame yari inyuma agakoresha organization imwe akagenda gufata constitution akayihindura akantu ke uko yishakiye. Biri mu nshingano za Rwanda wese ukora ibishoboka byose oshizemo n'uburyo bwakwita violence kugira ngo tugarure uriya murage tugomba kubona abana bacu abadukomokaho kugira ngo society tutahinduka inyamaswa. Biriya bintu Kagame akora mu guhindura society yacu inyamaswa ntabwo bishoboka. Abantu bafite uburenganzira bwo kubirwanya, kutabirwanya ahubwo kurebera ahubwo nicyo kibazo. So rero nuvuga bifite justification mu mategeko, bifite justification yewe no muri theology, bifite justification mu mucyo w'abantu. Abakurambere bagiye bemera bagatanga amaraso yabo kugira ngo society itaribwa na sekibi. Aho niho mpagaze kandi ndabisobanura kandi n'aya mategeko mvuga ndayazi ngira ngo shinzi ntibazi mu sanzwe ariko ndayazi cyane ku buryo ibyo mvuze ntabwo bitwa violence na ntabwo bitwa treason. Ahubwo ni ukwibutsa abantu nta mahitamo yandi bafite n'icyo gusa. urakoze cyane Professor Prof Kambanda. Frank Ntwali, uruhare rw'abantu bari hanze y'u Rwanda muri diaspora bari muri community hirya no hino ariko batitabira ibi bikorwa baba bicaye bategereje yuko hari icyakorwa. Prof Kambanda rwose abisobanuye neza, atweretse mu mategeko ndetse agera muri filozofi, atwereka nuko Imana ibivuga ndetse n'ijambo ry'Imana. Birumvikana iyo ikibi gihari urahaguruka kirwanya, ukarwanya sekibi ukazana umucyo. Ubona hakorwa iki kugira ngo sosiyete nyarwanda cyane cyane n'abari hanze bafite uruvugiro ubona bagifite ubwo bwoba bwo guhaguruka bwo kugira ngo bashyire hamwe n'abandi cyangwa nabo bagire icyo bakora? Usanga ubwoba bwarabatanze aho bari, ugasanga nabo batunga agatoki bari mu Rwanda bafatiyeho inkota nk'uko twabigaragaje
inama bagira Frank Ntwali n'inzira bacamo kugira ngo batsinde ubwo bwoba, kuko izi mekanizme za mugenzi wacu Professor Kambanda kugira ngo zigerweho ugomba kubanza ugatsinda n'ubwoba d'abord, wamara gutsinda ubwoba ugafata ibyemezo bikomeye. Frank Ntwali, ijambo ni ryanyu. Urakoze Serge. Abanyarwanda bari hanze turimo ingeri nyinshi, nibyo koko hari abafite ubwoba kandi nabo ntabwo bavuga ngo ubwoba bwabo nta shingiro rufite, kuko Kagame ngira ngo amaze kwerekana yuko ntabwo yica abo mu Rwanda gusa n'abo hanze basanga akabica, ariko nuko Imana ihora ikinga ikibaba kugira ngo ikagaruriza abantu ubuzima. Ariko rero uti inama wabagira ni iyihe? Nubwo bifite ishingiro yuko Kagame abasanga no hanze akabica, n'ubundi ntabwo bariho kubera yuko Kagame adashaka kubica. Icyo nicyo cya mbere bagomba kumenya. Ikindi ni ukuvuga ngo igihe batwara badahaguruka ngo barwanye Kagame, niho azabonera n'urwaho akabica koko mu by'ukuri, kuko Kagame we mu mitekerezo bye azi ko buri muntu wese adafite mu maboko ye, adakontrolinga, utamuririmba cyangwa utamwamagiza, uwo bazi yuko ari umwanzi we anytime iyo aguciye urwaho arakwica. Nge rero icyo nababwira ni ukuvuga ngo nibadahaguruka ngo barwanye Kagame kugira ngo nk'uko Professor yavuze ngo tumukureho, ni ukuvuga yuko n'abazabafata akabica. Ikindi rero nakubwiye ko turimo ingeri nyinshi. Hari abumva yuko bo niba batari uruhande rwa Kagame bagomba kumwamagiza, kuko si abantu bose bari hanze y'u Rwanda ngo ntabwo bashimagiza cyangwa bamamaza Kagame. Ariko nubwo bamwamamaza baba bamwaza, ariko baba bamwamamaza kubera iki? Kugira ngo baramuke bya bindi ngo bya memuke ndamuke, ni babandi b'inda nini bashaka kuguma barya ingoma zose. Abo nabo barahari. Kandi ariko rero none abanyarwanda twese, ngewe ikintu nanababwira ni uko ntabwo tuzumva yuko twese ariko tuzahaguruka ngo turwanye Kagame ngo nibwo tuzamukura, ahubwo ababyumva kimwe bakwiye guhaguruka bagashyira hamwe nk'abanyarwanda, abandi nabo bazakurikira. Niyo mpamvu rero ubu Serge ko kubibona hariho abantu koko bahagurutse bagaragaje ikinyoma cya Kagame, barimo bagaragaza ubwicanyi bwa Kagame, kandi koko bigaragara yuko isi imaze kumumenya. Ngewe rero ahubwo kugira ngo tukomeze duta umwanya kugira ngo tuzumvishe abanyarwanda bose yuko bagomba guhaguruka bose kurwanya Kagame, ahubwo ababyumva ababifite bakwiye kubigiramo uruhare, bagahaguruka ntibumve yuko uruhare rufite hariho abantu babishinzwe, ariko ababyumva bose bagahaguruka kugira ngo ibyo bumva babishyire mu bikorwa. Ariko rero ngewe nibyo nababwira ni ukuvuga yuko mureke twebwe abakomeje kugaragaza ibikorwa bya Kagame bibi dukomeze tubikore, ariko noneho ejo hatazagira abantu bitwaza yuko batumvisha ukuri ko kurahari, kuragaragara, kwatangajwe abanyarwanda barimo barakwerekana, abanyamahanga nabo bashyize ku rwego rw'uko barimo babyerekana. Ubwo rero nk'uko Professor yabivuze, urabona yuko buri icyaha ntabwo ari kugikora gusa, no kureba umuntu arimo akora icyaha ukamurebera gusa nawe uri umufatanyacyaha. Ubwo rero wakora crime by omission cyangwa commission. Abanyarwanda rero babimenye yuko kuguma barebera Kagame arimo yica abanyarwanda hirya no hino nitugire icyo dukoraho, natwe ejo tuzaba turi abafatanyacyaha n'ibyo byaha Kagame arimo akora, natwe bizatugeraho, kuko arimo aratwicira abantu, arimo arica bene wacu mu Rwanda no hanze y'igihugu. None se ubwo muntu nk'uwo nguwo koko kuki abanyarwanda bavuga ngo bakomeze barebere? Ariko rero ni inshingano zacu twebwe ababyumva kugira ngo koko dukangurire n'abandi abagifite ubwo bwoba koko abamenye yuko umuti w'ubwoba nk'uko murambivuga si ukugira ngo ugende wihishe, ahubwo urahaguruka ukarwanya cya kintu kigutera ubwoba, kuko ibya biri ngo courage is not the absence of fear, ariko this is when you confront your fear, ukarwanya cya kintu kigutera bwa bwoba. Rero comrade Serge, ngewe numva yuko abanyarwanda turi hanze tugomba no kumenya yuko kugira ngo tube twarashyitse hanze n'Imana yashaka kugira ngo tuzatabariza abari mu gihugu imbere, dukore ibishoboka byose kugira ngo
tufate iya mbere kuba imburira n'abandi bari no mu gihugu kugira ngo duhaguruke turwanye Kagame, dukize abanyarwanda aka kangaratete barimo. Kuko ngewe nemera yuko abanyarwanda ni hostage, nk'uko professor yabivuze, iyo umuntu yafashe abantu by hostage, murumva yuko twagerageje ibintu byo kuvuga ngira ngo twese twemeranya ko ibyo bidagishobotse. Ubwo ni ugushakisha rero uburyo bwose bushoboka buhari kugira ngo dutabare abanyarwanda mu kangaratete barimo. Ubwo rero ababyumva barabyumva, muhaguruke dukoreshe ingufu zishoboka izo dufite zose, kandi abanyarwanda ni twebwe bahanze amaso bari hanze kugira ngo tubatabarize kandi dufate iya mbere mu kugira ngo tubafashe kugira ngo babe bakigobotora umwanzi. Urakoze se. Urakoze cyane Frank Ntwali, urakoze cyane Prof Kambanda. Reka rero dusoreze aha ikiganiro cyacu cy'umunsi wa gatandatu, nongera kubashimira uruhare mwagize muri iki kiganiro. Dusoza, ese murakeka yuko nyuma ya tariki ya 4 ubu bwoba twagiye twidantifiya, ibyo twagiye tubona byose biteye abanyarwanda ubwoba bizagabanyuka? Ese hari icyizere twabwira cyangwa twaha abanyarwanda ko nyuma y'amatora wenda hari ikizahinduka mu gihugu cy'u Rwanda? Reka duhere kuri Professor Prof Kambanda dusoza. Hari icyizere waha abanyarwanda cyangwa hari indi nzira ubibonamo nyuma ya tariki ya 4 z'ukwezi kwa munani? Professor Prof Kambanda. Mbere na mbere nyuma y'iyo tariki bya bintu twavugaga bizaba noneho bibaye ku karubanda, tuti abantu bashaka gukuraho uriya mujura bafite justification muri za filozofi nanyuzemo, yewe no mu buzima busanzwe bifite justification. Uvuga ngo hari wenda birashoboka ko hari abanyarwanda bazafata means zitandukanye zo kurwanya uriya sekibi. Bashobora kumurwanya mu buryo bwa violence, bashobora kumurwanya mu buryo buri civil, ariko rero ni ngombwa bigombye kuba kandi bifite justification. Cya kabiri, nyuma y'itare bitegure ibibazo bigiye kubiturukamo, cyane cyane ku bibazo by'ubutunzi, kandi ibi bibazo by'ubutunzi bizajya no mu rwego rwa sociale. Kandi kwere ibibazo by'ubutunzi n'ibibazo sociale bishamikiye kuri ibi bibazo, Kagame azarushaho ubukana mu kwica. Azabicya kubera ko bazaba bafite ibibazo byinshi babaza. Tekerezo ubukene, kubura akazi, n'aba bantu bamwaga amafaranga. Nzi neza hari ibihugu nzi neza kandi abantu babishinzwe gutanga amafaranga nabo ndabazi neza ko bemeje ko batazamwa amafaranga. Yewe n'amafaranga ya gisirikare bamwaga bana bazayatanga kubera ko navuga ati n'ubundi na mission ya peacekeeping arimo ya Darfur ntabwo tuyishaka, aho dushaka no kuyifunga gusa amafaranga ya gisirikare umwana yiki hagende kwica abaturage. So n'abasirikare nabo no dufaranga babonaga nabo bagiye kubakupira. N'aba mu peacekeeping ngira ngo bari bahiti batangiye kugaruka. Darfur nabyo bigiye kuza. Sizi hari muruka hari igihe bari bafite ibibazo n'abarundi, hari abantu bari batangiye gutekereza bati tujyana u Rwanda nebo Burundi bufite ibibazo tujyana u Rwanda muri Somalia. Kuri Somalia yo ni peacekeeping edashobora kuvaho kugeza ubu. Amerika yo iravuga ati eyo ni number 1 ntabwo dushobora kuyivaho. Kandi none bakavuga ati ese twajyana ibi bihugu no Burundi, ati Burundi okusimbura Burundi ashoya abarundi bakora akazi keza baguri. Hari abantu bari abavugira Kagame batangiye kuvuga ngo bajyane y'u Rwanda. Ambera ati ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo bishobora kujyana umwicanyi nk'uriya muri mission emeze kuriya. Kandi turanabizi ko azagenda arwanire yibe asahure bajye mu bintu biriya bakoze muri Congo. So mvuga ngo bamaze kumenya n'ubucuruzi bugiye kuba neza, abantu kuba nabi muri iyi situation. Abantu bazagira ibibazo byinshi bashaka kubaza leta, abazagereza kubibaza bazabatema. So impact z'aya matora ni nyinshi, tuzabishakira buri munsi, ariko bizava muri aya matora turabizi. Kagame azaba perezida, ariko inkurikizi z'iki kintu
abanyarwanda bazetege bazimenye bazabyumva. urakoze cyane Professor Charles Kambanda. Frank Ntwali, dusoza wowe uratekereza iki nyuma ya tariki ya 4 z'ukwa munani? Ese hari icyizere wenda ko umunyarwanda yatora agahenge k'igihe gitoya wa mugani, cyangwa bizakomeza kurushaho bibi nk'uko umunyamategeko Charles Kambanda abishimangira? Bwana Frank Ntwali, ijambo ni ryanyu. urakoze Serge. Nyuma y'itariki ya 4 Kagame ntabwo azahinduka, azaguma ari Kagame. Kagame mvuga ni Kagame w'umwicanyi, ni Kagame w'umujura, ni Kagame usahura, ni Kagame utera abanyarwanda ubwoba. Icyo rero nabwira abanyarwanda, nyuma y'itariki ya 4 bamenye yuko Kagame agiye yiyimika mu buryo buciye mu guhubuza, mu kunyangatanya abantu, mu kubabeshya, kugira ngo ibyo bintu rero bibimamo. Kagame ni ukuvuga ngo azakoresha nanone igitugu kugira ngo abanyarwanda bemere ko ibyo yabakoreye. Ikindi ni ukuvuga ngo mwibuke yuko kugira ngo usapuresinga abantu baceceke burundu ni uko ukomeza ushyira igitugu. Ariko rero abantu bazi yuko dictatorship kugira ngo zibe maintained nanone ni uko brutality nanone yiyongera. Rero Kagame ntabwo arimo agabanya ubukana, ahubwo arongera ubukana. Ni ukuvuga ngo brutality nayo igiye kwiyongera. Urebe mu by'ukuri iki gihugu cy'u Rwanda ko cyavuye ku murongo, nta n'umunsi n'umwe kizongera gusubiraho. Iyo urebye izi raporo uribaza uti ibi bintu ni muri jenoside, uribaza uti inyafaga ni iki, this is like a failed country. Ariko yo mu buryo iteye ni ukuvuga ngo there is only one gangster leader, we uri in control. Bivuze iki? Ni ukuvuga ngo niba ureba abantu ahagarariye ba rutinanti be bavuga ngo bafite amarisi y'abantu agomba kwicwa, ibyo byaremejwe, nta n'umuntu ufite icyo abivugaho. Ibyo birakubwira iki? Birakubwira ngo nyuma y'itariki ya 4 azi yuko abanyarwanda yabeshye, bagiye gushakisha uburyo bazajya hari icyo bakora. Ubwo rero bivuze iki? Ni ukuvuga ngo agiye kwiyongera ubukana nyuma y'itariki ya 4. Ni ukuvuga ngo agiye kugira ngo abahashye koko bagende bavuga neza, ikinyoma gihabwa intebe, kugira ngo icyo kinyoma gihabwe intebe. Ni ukuvuga ngo agiye kongera koko afatira abanyarwanda abakeneshe, kugira ngo abe ari we bakesha ubuzima bwabo. Ni ukuvuga ngo agiye gutangira yice abo agomba kwica, kugira ngo atere ubwoba abandi bashobora kuba bagira icyo bakavuze. Ni ukuvuga ngo agomba gusenyera abandi, kugira ngo noneho abe ari we wenyine ugaragara. Ubwo rero ni ukuvuga ngo itariki ya 4 yo ni ukuvuga ngo Kagame agiye gukomeza nyine aba Kagame wica, wiba, unyaga abanyarwanda. Ariko noneho ni ukuvuga ngo azi neza itariki ya 4 nirangira, constitution yarayihinduye, azaba ayobora igihugu kitagendera ku mategeko, kuko nta tegeko rihari. Icya kabiri, azi yuko neza nta matora abaye, kuko ariyimitse, ni umwami. Ubwo rero ibyo byose bivuze iki? Ni uko kugira ngo maintaining iyo image, iyo deceptive image mu banyarwanda no mu mahanga, ni ugukoresha igitugu kirenze. Icyo gitugu rero murabizi icyo kivuze. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda bagiye guhungabana, bagiye gutotezwa, bagiye kwitwa. Ibyo byose niko bimeze. Rero iyi nama nabagira ni ihe Serge Ndangiza? Ni ukuvuga ngo bahaguruke, bamenye yuko the worst has come, nta kindi kintu bakiramira. Bahaguruke turwanye Kagame twivuye inyuma. Murakoze Serge. urakoze cyane Frank Ntwali, urakoze cyane Professor Charles Kambanda kuba mwemeye kubana Radio Itahuka kuri uyu munsi wa gatandatu. Ibiganiro byacu bikaba bishoreje aha ngaha. Reka dushimire abanyarwanda batwumvise mu gihugu cy'u Rwanda, abatwumvise mu karere, abatwumvise kuri YouTube live, namwe mwese mukomeza gukurikira ibiganiro byacu tubashimira ubwitange. Ndashimira abatwandikiye commentaire zanyu, nubwo tutabashe kuza muri iki kiganiro, tukaba tuzazifashisha mu biganiro byacu bitaha. Ngiye Serge Ndayizero twabanye, reka mbararikire gahunda za Radio Itahuka buri munsi kuri Block Talk Radio ndetse kuri YouTube live, ariko twongera guhana gahunda kuwa gatandatu utaha saa 2 z'ijoro i Kigali mu Rwanda, saa 12 ku isaha ya GMT, aho tuzaturi mu bindi biganiro birambuye
dusesengura uko igihugu cyacu cy'u Rwanda kibayeho. Bizaba ari umunsi wa mbere nyuma yo Kagame amaze kwimika, amaze kwigira umwami muri manda ya gatatu. Mugire ibihe byiza Professor Charles Kambanda, ugire nawe umunsi mwiza. Frank Ntwali, mwese twongera mu biganiro byacu bitaha. Murakoze Serge, kandi namwe mugire amahoro y'Imana. Murakoze cyane. Murakoze.